wacu. Mujye kureba abana banyu ukuntu Wowe bameze mu ushinzwe rugo. Urugo rwanjye. Ushinzwe urugo rwacu Wowe we. ushinzwe. Eh, Nakubwira ngo bagaburire. Oya, oya, muhagarare Nari hano. nakubwira ngo Karo, ugaburire karo, abana bawe. karo, ni ukuri reka mbabwire. Mwihorere, mwihorere. Nk'umuturanyi Ariko ubarerera. uwo muturanyi Ndamushi, ntabwo iba ari byo rwose. Oh, Itakuba bahuye. ubu kuva mu gitondo, kumbe nabonye abana babiri bigunze inyuma y'urugo. Bamaze. Ndayamuha. Nta koga, urabye ubu byo basa. Hari uwaje iwawe. Karo, mitiweli. Eh. Mu mudugudu abantu tubaza kudukangurira ibya mitiweli. Karori Abana nta uragahore mirimo bari. mugwagwa. Isuku uvuze se warakinsukishije, izo rinete uvuze se warazinguriye? Yego. Biva mu mafaranga yawe, aho biva se urahazi? Okay, sasa aho biva simpazi, aho biva ni wowe uhazi. Guhera ubu aka kanya, aho biva nawe uhajye, nanjye nda in entre point de finish, umwana w'umusinga ndarurahiye. Ariko hano yanjye ni ukuri kw'Imana. Karo, Yego mada. Hagarara tuvuga. Nibutse ibintu tutavuganye ku kanya. Ibiki se kandi noneho? Ya mafaranga dusigaranye, amafaranga angahe? Ah, wa mugore we, nawe urasetse. Nari nasigaranye 5 ku mufuka, ariko se nimbaga nakiri manza nayabitsemo hano. 300 baduhaye aka kanya birashize. Wamiraga ziriya burushete se, wumvaga yuko kujugunya mu ariko. Uraho Divine? Muraho neza. Amakuru? Yes, waravuze we. Amakuru? Ariko se ko mbona ibintu bitameze neza, ko nguheruka cyagiye ubyibushye, ubwo nawe ariko menya rutara rwarakuzengereje iri hanze nawe. Nabi abagabo b'iki gihe. Nawe warashizemo pe. Abagabo Sawa. b'iki gihe rwose bari guhaha ubugari bwonyine kuva ku wa mbere kugera ku wundi wa mbere. None se kuva ku wa mbere kugera ku wundi wa mbere, basi wowe urabubona? Ni ubugari bwonyine ahaha. Ariko nkawukoza mu urabubona mazi. Iminsi yose nta kibazo? Ni rimwe na rimwe. Ngize ngo wari uvuze ngo kuva ku wa mbere kugera ku wundi wa mbere, ese twebwe ko nta nubwo twibonera, ubwo nkubwire ngo iki? Ubwo nyine iyo yahashye ni ubugari bwonyine ahaha nkabukoza mu mazi. None se tuzabigenza gute abagabo b'iki gihe, kuko tubakorera iki mwuka byarana? Ariko amafaranga ako njyewe ndakora ku wa mbere kugeza ku wundi wa mbere. Ariko iby'amafaranga yakoyo mana, iby'amafaranga uvuze, iby'amafaranga do muhita muba babiri. Ayanyuza mu kabari. Mu kabari. Njyewe yanyuza mu kabari akaza yasinzanye Ahubwo ejo bundi nahuye na n'itabi. muramukazi wawe arandahiye ngo barasangiye, banywereye hamwe, ngo yaraguze aragura, n'abari bahari bose baza badamufite umugabo uzi kugura pe. Inzoga ze arazigura. Muhuye rwose aragusengerera ukavuga ati: "Umva, uyu mugabo ni Njye sinywa umukire." inzoga, ariko abazinywa baza bandahiye. Ese ngo ntugisoma se wowe? Njye ntabwo nkinywa. Reka reka, yazigukuyeho se niwe wazigumyeho wenyine? Yazinkuyeho. Ubu nta n'agacupa yakugura se? Yego. Warakijijwe se? Naba nazikuye hehe se? Ese wahisemo kuzireka? Nyine se nazinywa nazikuye he ko yazinkuyeho nyine? Ariko Agurira abandi noneho bagore mwuka bose. Ubuse koko noneho turabigira gute noneho? Nari nasigaranye 5. Eh. 5 nibyo nguze aka gacupa ka nyuma. Ariko wa mugabo urasesagura. Kuki utibutse ko ejo abana bazajya ku ishuri? Ni akazi kacu ariko. Neza risabere. Uraza kwibazamo wiyiza. Ko nonoza, ariko wa mugore wabaye gute? Ariko muri iyi minsi uri kubyibuha neza. Ah, ba, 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 ba. Nta niyo musore. Ariko dutinze kugera ku buriri azanye n'ibibuno wa mugore we, ariko Karori ndiha kabisa ya baba. Twigendere madamu. Ariko man. Ubu se aka kantu uzajya ariko kari butume yakomeza ku Ariko se buriri, ariko nawe genda, ariko buriya ku buriri uranshimisha neza. Buriya Karori mana, biriya bintu by'inyama, ariko madamu. Ahubwo ushobora kuba uri umusazi. Kw'Imana. Urubuno wara baba. Aba nawe imvura arawubona buri munsi, ntacyo butwaye, ariko mbwira, ubugari bwawe bugari nibwo bujya gusekesha kino gisuko neta amataratara, ndabona ubona asa neza, umeze neza. Ese ubwo bugari urabuhawe ugasagura nawe ukisukisha ibyo bisuko, wambaye neza ahantu hose urakeye, bigenda gute? Aho ufite irindi banga. Uzi wa mujama ukora kuri cya gipangu cyo hepfo y'iwacu? Niwe unyitaho. Ubwo se akwitaho gusa, akwitaho gusa sha nawe? Nyine nanjye hari akantu mutangira, ariko umugabo wanjye ntabwo mba ashaka ko abimenya, utazabimenya. Shiduka va aho ngaho ngo ubigenze ute, ngo ubigenze ute? Erega murajyaho murasama ngo he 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 he, murabwejagura. Ibyo mwabwejaguye byose nabyumvise. Yego, niko tangira umbwiye ngo mpaha ubugari kuva ku wa mbere kugera ku wundi wa mbere, namba nawe uba wabubonye. Reka manze. Uhaha ubugari bwonyine se? Ubugari bwonyine. Uraburumanga we na ziriya bisyamete byawe, muraburumanga. Ariko abagabo b'iki gihe ese, wa mugabo wowe, niba umugore ageze aho kurambika ubwo bugari bwawe? Ariko ubugari Ikintu kika ese wumvishe iki? Wumvishe ko numvishe uvuga ngo wumvishe iki? Oya, mbwira iki wumvise, iki mbwira ikintu wumvise ko tusaze turi kwigana. Wumvise? Ubu rero waragiye utesha umugabo w'abantu undi mugore, we na Karori mujyaho murasenyuka, murasenyuka. Ese wowe nako ibyawe ntibindeba, nje kubarira aka kagore kanjye. Niko madamu, mu bugari ngo ubugari igisuko ushyize ku mutwe. Numva uyavuga ngo akagore we, nta nubwo ari n'umugore, ni akagore. Igisuko ushyize ku mutwe, rinete uri kugendana mu gihanga. Yego ye, ariko ngo ujye ubugari, umuntu ujya ubugari gusa yambara neza. Isuku uvuze se warakinsukishije? Izo rinete uvuze se warazinguriye? Yego. Biva mu mafaranga yawe? Aho biva turahazi. Okay, sasa aho biva simpazi, aho biva ni wowe uhazi. Guhera ubu aka kanya, aho biva nawe uhajye. Nanjye nda in entre de finish umwana w'umusinga, ndarurahiye, ntungarukiye mu rugo. Mbona nta na discipline nawe. Oya, ujye wubaha n'umugore nawe wawe. Umucyura kugira umugabo. Mucyura se, mucyura ngende umugabo. Akugira genda agiye. Se wawe nuko nk'uko bakemura ibibazo. Ahaha. Urabura kumva aho ikibazo kiri ngo uze ugice. Oh, yewe nta rushaka ufite, nturiya mugabo washatse. Tugende byibura unyicumbikirire umunsi umwe. Mbabare singucumbika, reka reka shwi. Umbwiye ko byanakunaniye kubyihanganira, kandi ugenda ukajya kwa wa muntu. Reka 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 reka, shwi shwi. Nawe uragihindutse. Reka reka reka, genda uvi soza n'umugabo wawe mushake ukuntu Ari umubwira. wowe nari ndi kubwira amabanga. Siko ndakujyana mu- Uragihindutse. Jyana mu rugo, mvuga ngo iki? Najya kubwira papa abana ko ngukuye he? Mama, nibyo nakubwiraga madamu, mu buriri buriya ubinkorera neza, ariko ma cyane. Karori, ibi ni iki? Wowe se uraba ubaye iki? Umwana. Ubaye iki? Abana banyu mu rugo babwiriwe, bavuze ko ku ishuri ejo bundi babirukanye, mitiweli umuyobozi yakeyemo, ntabyo kuza kubu, none muri mu macupa. Mujye kureba abana banyu ukuntu Wowe bameze mu rugo. ushinzwe urugo rwanjye. Ushinzwe urugo rwacu wowe. Ushinzwe wowe, nakubwira ngo bagaburire. Oya oya, muhagarare. Nakubwira ngo ugaburire abana bawe. Karori, reka babwire. Mwihorere, mwihorere. Nk'umuturanyi ubarebera. Ariko uwo muturanyi Ndamushi, ntabwo iba ari byo rwose. Itakuba ubu kuva mu gitondo, kumbe nabonye abana babiri bigunze inyuma y'urugo. Wamaze. Nta koga, urabye ubu byo basa. Hari uwaje iwawe? Karo, mitiweli mu mudugudu baza kudukangurira ibya mitiweli. Karori, Abana nta uragahore mirimo bari. mugwagwa. Murabyibuka, ndamushi, urabyibuka? Wamvure kuri ndayamujinya, chéri wanjye, uramubajije. Abo bana banjye hari uwaje iwawe? Tugerageze, ariko wa mukecuru we. Ukuri. Wagiye. Muri kwica abana, Karo, muri kwica abana, ni ukuri. Yakwiyamye kabiri. Ntabwo wambabariye kuko kwita ku Urugo rwanjye ntabwo rukureba, madamu, ntabwo rukureba. Chéri wanjye mwe suza. Buriya abantu b'iki gihe murebe bitabareba. Kandi buriya bazira bimereye neza, nk'uyu nguyu namukozamo rumwe, chéri, chéri, namukubita. Ndayamuje, ugeze kure pe. N'ejo bundi n'ejo bundi Chéri, fasha hano nkwereke. Reka nigende. Fasha hano nkwereke. N'ejo bundi baza babivuga. Wamaze. Chéri, fasha hano nkwereke. Umudugudu yavuze ko Fasha hano muri nkwereke. ibibazo aha. Muretse ariko yemwe. Ariko icyo mubwira ni ukuri, mwisubiraho, mwisubiraho, mwisubiraho pe, mwisubiraho. Mbega mwisubireho, mwisubireho, ntabwo ibyo ari byo. Mwisubireho, mujye kureba uburyo abana banyu bameze. Ibyo ntabwo ari byo rwose, ntabwo ari byo pe, sibyo. Hoya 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 hoya, ndabatangira ari ibibazo mu mudugudu. Uriyo.